baratumirwa ariko ntibabwirwa ubatumiye, ntibabwirwa n'impamvu batumiwe. So barahamagawe bose, sinzi niba turi bugende izina ku izina ku bashoboye guhamagarwa kugira ngo abareyo babyumve. Ariko hahamagawe Paul Muvunyi, arahamagarwa kuri telefone. Bidateye kabiri hahamagarwa Sadati Munyakazi. Karenza barebe baragutegereje ngo bumve operation wari wasabye. Nakubwiye ushyireho ifoto ya Paul Muvunyi ndetse n'ifoto ya Sadati Munyakazi. Aya abari amakuru mutari bwumve ahandi ahariho hose kuko biba byagoranye kuyabona, kubera ko rero tubereye hano abakunzi bacu tuba tugomba kuyashaka. Sibyo? Tuba twaraye twicaye. Aya Ballon d'Or nayarebye kuri Sport nayakurikiye, ndibaza n'abandi bayarebye. Aya Ten Hag ntabwo byari bigoye kuyabona ahantu hose yari ahari, ariko aya nta hantu uri buyabone. Aya nta hantu wajya kuri social media ngo ukubitane nayo. Abonwa nande kera ukiri umutasi bari kuyabona. None se ntabwo ndi umutasi kubera iki basigaye bagutata? Reka byihorere. Aya makuru abonwa n'abareyo gusa? Nta kibazo. Abareyo ko ari benshi ra Ubusamira arayafite. Abonwa n'abareyo bakuru. N'abareyo bakuru bo bayageraho. Erega nta n'ikibazo biba bitwaye Karen, nta n'ikibazo biba bitwaye kwideklara rwose. Ni byiza rwose. Ariko narakubwiye ngo banumva bicira inyeri nyine ubininura. Ibiki se ninura? Ariko bizakuvuna kugira ngo reka nakiri. Hari n'amakuru ngira amenywa n'abaperi bakuru gusa. Icyo ayo buretse gato ntabyuzi kabyante ntago turi kuyivugaho. Njyewe turi kuvuga kuri aya makuru. Nzi neza icyo nemera, nzi neza hari room nzi yamwe mu bareyo bakuru aya makuru atapfa kumenya aba muri yo sako gusa. Ubwo rero kuba uhawe kandagira ntibisaba kuba uri umunyamakuru gusa w'umuhanga nka Sam Karenzi, bisaba no kuba wifitemo ubureyo. Nta kibazo, nakubwiye ngo bisaba no kuba bifitemo ubwaperi kugira ngo ari amakuru uyamenye. Nguhe ingero. Nyine buretse gato turi kuri kabyanti ko ntabwo niyo turi kuvuga. Natangaje amakuru yuko ahandi Richard Karasira waririye tuna colonel icyo gihe, ndetse n'uwitwa Uwayezu François Regis babaye abayobozi ba PRFC nabo batabizi. Wake kozagaye nabo batarabimenya. None se uri mu appointing abayobozi ba PRFC? Ndibunda guhuru. None se umenya amakuru yuko afanda agiye kujya mu nshingano? Bavuze ngo kugira ngo umenye aya makuru bisaba ko mba ndi umureyo. Ndimo ndaguha urugero ko ndi n'umuaperi. Oya hose uriyo cyane. Ibi bintu ndi kukubwira Karenzi kugira ngo winjire muri iyi room aya makuru ugiye gutangaza nuko uba wifitemo ubureyo. None se yo muri aperi ko yatangaza aho byagenze. Ibyo nabyo tubitindeho. Ndakurusha ya aperi, ndakurusha ya reyo. Reka tujye muri reyo. Ndakurusha ya Ferwafa, ndakurusha ya Ministeri ya Sport. Ko turi kuri reyo, ko turi kuri reyo. Kuki cyangwa kwitabuza mwendoro dizini. Ikibazo no kuri kuzana nka hatangaza reyo gusa kandi nandi ma equipe arayatangaza. Nandi ma equipe arayatangaza. Kandi atangaza yandi n'abafana ba PRFC wenda bamwe bano muri monde ya uzatangaza uzayareyo ibyo bintu byihorere. Ubu operation urayizi ufite ona kantu na gato. Ricardo twagiye cyane ku cyumweru hari tariki zingahe 27. Abenshi mu bazwi muri Rayon Sport bagiye bitaba amatelefone
hari ku gicamunsi. Abenshi babonye telefone ku cyumweru, abandi bazibona kuwa mbere. Ejo muri avamidi babwirwa ko baratumirwa, ariko ntibabwirwa ubatumiye, ntibabwirwa n'impamvu batumiwe. So barahamagawe bose, sinzi niba turi bugende izina ku izina ku bashoboye guhamagarwa kugira ngo abareyo babyumve, ariko hahamagawe Paul Muvunyi. Arahamagarwa kuri telefone. Bidateye kabiri hahamagarwa Sadati Munyakazi. Urumva? Sadati Munyakazi yarahamagawe. Hahamagarwa umugabo witwa Dr Emile Rwagacondo kuri telefone. Abo Magnifique aza kubonera amafoto agende ayashyiraho abantu babone. Hashize akanya hahamagarwa uwitwa Gacinya Chance Denis. Uyu nawe yabaye perezida wa Rayon Sport. Hashize akanya hahamagarwa Ntampaka Theogene, yabaye perezida wa Rayon Sport, nawe baramuzi Butare hariya. Hashize akanya hahamagawe umugabo bita Prosper Muhirwa. Hashize akanya hahamagarwa umugabo bita Furaha wahoze mu buyobozi bwa Sadate, yahoze mu buyobozi bwa Sadate, abone yarafashije na Ritadi. Jean Fidel. Hashize akanya hahamagawe umugabo bita Muhire Jean Paul. Muhire yabaye vice perezida nawe ngira ngo wa Sadate, nibuka neza. Makuru kuyabona niba byoroshye, abo nza kwibagirwa murambabarira. Ariko bahamagaye umuntu bita Rutagambwa Martin, wabaye mu buyobozi bwa vice perezida wa Sadate, umujyanama, yanabaye muri komite zitandukanye za Rayon Sport. Martin Rutagambwa abantu baramuzi cyane. Hahamagawe Tadeyo yari ahari. Hahamagawe kanumve naza kugira uwo nibagirwa mu bantu bagiye bahamagarwa kuri telefone. Hahamagawe narimvuze Tadeyo, waruvuze Muhire, waruvuze Rutagambwa, waruvuze Muvunyi, avuga Gacinya. Numva byumvikane ni nk'Imena, bahoze bitwa Imena, n'abari muri ya Sadate bayita special team, ndumvamo bamwe mu bantu muri special team. Hahamagawe ngira ngo namushimire niba ntibeshye nyiri mishinga. Kanumva haraye abari bundenge hora. Hahamagawe Maître Zitoni se amategeko yemera ntaragarana uretse gato abahamagawe Maître Zitoni. Hahamagarwa Senateur Munyabagisha. Hahamagara akoze cyane nari mwibagiwe. Hahamagarwa arakoze ku leta de namuvuze. Hahamagawe kandi o bita Murenzi Abdallah. Murenzi mperutse kumubona Kicu kirimo gukina tennis. Yarashaje yarashaje no gusaza. Naramubonye mbona ni nk'umuntu mbona ni nka mikoro, ariko ni Murenzi cyangwa ni ariko umusaza.
nuko nagaruka kubeshya ari ifoto namubonyeho ari kumwe na ba waribonye uzi ko nabonaga atari we wese ntiwayibonye ubwo uri kugenda utubwira bamwe mu bantu bahamagawe Murenzi n'umwe mu bantu bagize ibihe byiza muri Reyo cyane kandi bigoranye icyo gihe nari mu itangazamakuru narabirebye urumva Reyo yari yasaga nk'iburaniwe muri Kigali byanze pe we ari meya wa Nyanza niba hari kimwe mu bintu mu mateka bareba bibuka bakumva barashishwe ni ukubona Reyo bavuga ngo isubiye Nyanza ngo ubuzima buranze Kigali ni nk'uko nk'ubu nanjye buzananira ukazigeza aho bigana uri kukunanira mbona ariho biri kugenda bigana mukabona ndambutse Nyabarongo usubiye Gisagara igihe utagiye ntabwo kigiye byari bikomeye hari igihe wagomba kugenda ubwo utagiye ubu ntawe kigiye rero urumva ashobora kuba asigaye akora amasiporo menshi ashobora kuba yarashaje we narayibonye ubwo buranyica gusa yari umujene hano yarateruwe na Dede Gomez umaze gutwara igikombe ariko cyane iki gikombe cyavuye kure kuko bari babanje gutsindwa match 5-0-15 zibanze baza kugira gutya abantu bagira inama Murenzi baravuga ati rero nubwo yowe akarere niki ariko genda wegere abasaza nutabegera bari abantu bakunda icyubahiro ntabwo ari bazaza kukureba bazakureka ubage wifashe Karenzi ndetse Gatoreshye genda barebe ibindi bazagufasha nawe ntiyajijinganye aragenda arabicaza baraganira bagisha inama babwira icyo bakeneyeho ababwira uburyo abubaha byaranamworoheye kumwumva kubera ko Murenzi Abudara si bene babareyo bapimwa ngo ese n'uwukuri cyangwa se uwukuri ni umureyo wo muri Reyo wavukiye muri Reyo papa yari umureyo Murenzi Kasimu ari mu bantu ba mbere bakiniye Reyo Sport papa wiwe ubwo rero ni umuntu wavutse abona Reyo yumva Reyo nibwo buzima bwe mujyanye n'umupira byaroroshye rero kuko yari umuntu w'umureyo nubwo ari umunyapolitike ariko ubona ko ari uwabo nawe biramworohera kurwana ishyaka ry'ikipe yakuze abona iwabo yagize ibihe byiza gusa byaje kurangira mu buryo bumeze nka filimi biba bivugwa ku mpande uyu munsi ariko byarangiye bufilimi cyane haje twaje kubona tubona haje itegeko ngo ryari ribitse ryarabaye umuhonge rwose Muranzi ngo riko riyareba abantu bayobozi ngo baba no mu nzego ngo ariko bari ku rwego ngo rwa deje barapima basanga na meya ushyize ku munzani yaba deje ati ntiyayobora ikipe ubwo rero yari amaze kutubwira Sinia ko hari telefone zagiye zihamagara abantu tubwiye nk'abantu barenga 10 ni telefone yavaga he ihamagara igamije iki uraza kubimenya yego uraza kubimenya ariko barahamagawe bose ariko urumva iyo uhamagawe ugira amatsiko mwagahamagara ndetse se bimeze bite ati nawe ati bambwiye ati ariko se bimeze bite nta makuru bimeze bite barabazanya hanyuma biza kurangira rero gahunda iri ku munsi w'ejo ku wa mbere bose baritabira nk'uko batumiwe aho bahuriye ntabashije kumenya barinjiraga ariko mu by'ukuri nta wari uzi uwo bagiye guhura nta n'uwari uzi n'ikibagenzi telefone yari none se telefone yari yaba none nta uguhamagaye se we muhura baratumiwe gusa mu nama burya akenshi ibyo bikorwa n'abantu bo kuri reception cyangwa se abandi bantu ugahamagarwa uzatumiwe aha n'aha gutya na gutya nuko byagenze aba rero barahamagarana hagati yabo kanaka yahamagawe noneho bakumva abo ku ruhande rwa Muvunyi nk'uko tubivuga hari abo kwa Sadati bose bahamagawe birabacanga baragenda rero ku munsi w'ejo
bagenda barinjira bicara muri sare yari yateguwe Ahantu wahavuze se? koko oya sinahamenye barakirwa barasangira mu gihe bategereje uwabatumiye cyangwa se umushyitsi mukuru ndetse n'ubutumwa abafitiye. uwo mushyitsi mukuru niwe nyir'ubutumwa, niwe wari ubwizaniye cyangwa nawe yari intumwa? Niwe wari ibyo sinabimenya. Icyo nzi nuko ari umushyitsi mukuru. Bagiye kubona rero mu gihe kidatinze uko bagiye baza bakurikiranye bahagera bagiye kubona hinjiye umuyobozi wa minisiteri y'imikino mu Rwanda. Marite yaratumiwe? Namuvuze Freddy oya Marite Freddy nawe yarahari. Freddy namwe bagiwe nawe yarahari. Hariho nibagiwe nabo kuko ndimo ntekereza niba kuko babarwa Dr. wabavuze rwa Gacondo wavuze Maître Zitoni ndumva nta bibagiye mu benshi babavuze. Abenshi mu bayoboye babaye abaperezida abavisi bose bari baraho. Uyu wabaye muri komite olympique yarahari kandi yavuze senateri Munyabagisha. Senateri Munyabagisha. Minisiteri ya siporo rero niyo yari yatumije iyo nama ariko iri kumwe na Ferwafa, Federation Rwandaise de Football Association, iyobowe na Munyantwari Alphonse. Amakuru mfite niyo bari kumwe na minisitiri ukunze wa polisi FC, niyo bari kumwe na minisitiri wa siporo Bwana Richard Nyirishema. Haraza barasuhuzanya batangira rero icyabahamagariwe kuko nta murebe n'umwe wari uzi icyatumye iyo nama itumizwa, nta n'uwari uzi impamvu yayo, nta n'uwabwiwe icyo atumiriwe. Bahawe gahunda gusa y'inama baritabira. So barahageze rero minisitiri abasobanurira impamvu yatumye abatumira, babwira ko minisiteri ya siporo yifuza iterambere ry'amakipe yose hano mu Rwanda n'iterambere ry'umupira w'amaguru muri rusange. Minisitiri rero akavuga ko kuva hageze yamenye ikibazo cya Rayon Sport kimaze igihe kuko mu by'ukuri tudaciye ku ruhande yasanze Rayon Sport iri mu biganza bya minisiteri nubwo wenda atarazi ko byaje naho byaturutse. Umupira w'amaguru nk'uko bivuga wenda ushobora kuba atari n'ubutumwa bwabo, hari izindi nzego zari zabahaye ubutumwa ariko nyine ntitwazirota. Ibyo ari byo byose minisitiri n'urwego rukomeye cyane ku buryo rwanafata iyo initiative nka minisiteri bakabikora. So minisitiri rero yari expoje ababwira icyo bifuza, ababwira ko bifuza kubona Rayon Sport ituje, Rayon Sport ikomeye, Rayon Sport irimo ubwumvikane, Rayon Sport ihatanira ibikombe, Rayon Sport nyine y'ubukombe nk'ikipe ikunzwe. Hanyuma abaha umwanya wo kugira ngo buri wese avuge icyo atekereza kuri Rayon Sport. Babahaye umwanya of course basubiramo bya bindi byabo byagenze gutya, hari ibyo tutumvikanyeho bimeze bitya, Sadati byagenze bitya, Sadati nawe ati byagenze bitya. Nyine babwira nyakubahwa minisitiri ibyagiye bibasubiza inyuma ndetse n'ibisubizo babona bikenewe kugira ngo Rayon Sport yongere ibe ubukombe. Ni nayo mpamvu operasiyo twayise ngo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Ibyabaye ku munsi w'ejo biramutse byubakiweho Rayon Sport ishobora guhindura amateka for good cyane ariko. So nyakubahwa minisitiri yabahaye umwanya baravuga, byaba bo ku ruhande rwa
rwa Munyakazi Sadati ndetse na Sadati yaba bo ku ruhande twita rwa Muvunyi bagenda bavuga nyine ariko mu by'ukuri zari imvugo sinzi niba ari uko wenda hari abayobozi zari imvugo zidaseserezanya zidakomeretsanya ariko nanone zigomba gutanga umuti urambye ibisubizo zidasubira inyuma cyane mu byo abantu badahuje ahubwo cyangwa bapfuye ahubwo ibisubizo byaboneka bite byava he bitaragenze neza yaba ku gihe cya Jean Fidel yaba mbere yaho byose barabiganiriye umwanya uhagije buri wese agenda ndabona hari umuntu umbwira ngo inama yabereye Serena sinzi niba ari byo njyewe nta makuru mfite ya venue nagerageje kuyashaka sinayabonye ariko inama yo icyo nzi 100% abareyo banyumva nta gihuha ndimo mbabwira ibyo mvuga 100% babyumve ko ari ukuri 100%. Oya ni ukuri byo inama kuba yarabaye ndetse ubwo nimwe mu myanzuro nimwe mu haryo proposal nabone uri kugenda ugana niyo ngana